Ibyo nizo. Esa shimwe. Wari ugendekeye muri iki gitukura. Shama hageze nahera hasi. Nah. Kabisa izi nizo ntebe mba nifite hakurya. Aha ngaha nibera kabisa. Mbona mu rugo mvuye byabaye isazi ko umugabo bugeze none ndara hehe mana yanjye cyangwa se ubone ibintu nari niteguye mu buzima bwanjye ngiye guhura nabyo mana yanjye ibintu bimbaye iyo menya nakumvira mama ntabwo ibintu biba bimbayeho ariko imana yamwije yaza kundengera kuri uyu mugoroba uko bigenda ubu nanjye naje i Kigali numva ngo nje kugafata se kumbe n'ibi bihabera nuko umuntu ahangayika mwana ugomba kumfasha. Excuse me, ndi wamagaye. Hari ibyuma by'amaduka. Nahoja ahantu handangiye akazi k'inaha byanze akazi ko mu rugo. Ikintu wanyukanye rwose ntabwo ari ngombwa kwivugira ahantu nyine. Wasanga wibye nyine mbwira muri make ikintu wakoze kigaragara. Ntabwo nibaza ariko nari nikigeze n'aha akazi k'inakaza cyane Gutera ipasi ndabizi byose no gutera. Nanjye nashakaga umukozi wo nari kagiye. nanjye nibyo nagashakaga cyane rwose Wankorera cyane rwose ndi kugashaka mfasha abo gukanda nahagarika ntacyo mwakwereka pe. nanjye nakunda kugashaka kagiye ntacyo Ndakeka akazi kaza ariko kazangora. ntabwo nakugora cyane Ariko ntacyo ntumvira n'umwana mwiza n'ibyo utazi nabikwigira. uburyo nanjye mba nshaka ibintu n'ibyo ngibyo ubukana kwawe kuri kutumvikana n'abamawusha babo nicyo kibazo. Nyine biragoye hano i Kigali rero ukuntu ubikora bisaba kubiza akazi kose. nabwo ngomba kubyiga bituma ntabwo uri kugenda ngo Azamura kabisa. ubusubana ntande ko Kanjye nibera aha ngaha. muri iki kizu cyonyine ukabamo wenyine ra Kanjye nibera none nabigenza. bobo Wama n'akazi nagakora kabisa. wabuze umuntu mubana neza njye Naramubuze n'akazi n'ubukungu kabisa. hase wagiye kubana na muzehe wawe nawe yibera mu cyaro iyo hirya Bizi umukecuru ejo ubundi ibintu yankoreye. Yamenyeho amazi nagiye kumureba. ubwo yabikoreye iki Nanjye simbizi umuntu uko nari ngiyeho nsa nabi ngo nambaye ubuzima bw'i Kigali. ubuzima buri hanze aha Akazi k'inaha umuntu wakama kabisa wenda gukora iki kose nagakora kabisa. bobo ushaka ufite tuwarete hariya rwose wageze ukishyuza abantu bari nyamuda Rwose nawe tuwarete nawe akazi ushaka se nakunda agashaka n'amabyi basigaye bayishyuza i Kigali ntabwo bizi byarakomeye ushaka akazi nako nakirwa n'iryamira kabisa nituriza nubwo ndeba ukuntu namushakira akandi kazi tekereza neza rega nawe mfite ingurube ariko ku mugani we simba se waguha akazi ingurube zawe zashobora kuzitaho se kabisa niba ari ingurube nawe nashobora kuzitaho simba se ko urebye nanjye ntabwo ngorana cyane ndabizi ariko nyine natwe dukira twaravunitse nawe nyine ndabizi ko mu kirayi kugira ukareba ukuntu wazitaho kabisa simba se aza kubikwereka rwose kweri wenda uve mw'ubu buzima si wumva ako n'akazi ko kuraramo kaba gahari yewe ushaka wajya unazirarira byose birumvikana wowe ntari
hasi hari na kadesitera nyinshi ntabwo waba uriyo uraramo. wumva se niwe mukerega nari mfite mwana ishimwe Umukecuru wawe basi ndebe ko wazasubira. isa agenda ukama ku kazi nari ngakeneye kabisa Kabyere na mwera. gusa ntabwo nanywa amazi we Kabyere rwose reka nze rwose turebe ukuntu twagenda umuntu ahakugeze akwereke urebe niba wabishobora wereke uko bimwe bikorwa nzagaruka vuba ndebe yuko nyine bicamo neza kabisa ntaribi ngo nzazitaho urumva turebe ukuntu tugenda ni hari imbere sinakure makwereke ubundi ibikorwa bindi umuntu aragenda bibaza ntaribi genda unyereke da gushaka inzu ikodeshwa kubona aragututse bihuriye n'iby'inzu kuko nasi ubundi naramututse ko nakubwiye ukuri none se wanukaga none uje no kuba iwanjye nzitonda ntabwo nzongera kuvuga harimo apfa gusenga sanjye ndabamuzaniye n'imbara yawe urabunzani wanukiye umwana birambabaza uzaza ucunga ibyo Byarambabaje. yanjye nese ibyo byanjye nawe wese azaza amenya ibyawe nawe ubyimenye njye sindabanyinjirira mu buzima ubwo ngubwo nzajya ncaho ninjira ngenda oya nta kibazo we gusa nzakubona uri kumwe n'umwana wanjye nabundi inzira ahari ariko nta kibazo inzira ahari dore ngiyi ireba nta kibazo dore ngiyi inzu mbwira yo uri buma ahubwo ubwira nimba urayishima ahubwo si urangara ni veni bene aka kazu katagira urugi katagira akazu katagira urugi urugi si urugi bunyinguye utabyo ni ku bukobwa bw'i Kigali mwabaye muti wanukiye umwana none uje no kunukira inzu se twagira ngo hari ikintu dupfa we ninde wakuntumyeho yego ko twumvikane ariko niba nawe bakatubwira ahangambira hanyuma yawe hanyuma ni 20 isubura katuye cyangwa ururira wowe ako se n'ubu ushaka kumanuza ku nzu yangera ase sinarabyizeye neza ko iki gipata batazanyira oye bakwiba iki se ufite ingufuri ntabwo bazakwiba igipata kirakomeye gusa kangaga kugaca ni muri kanga ariko ndemera ngo wese ari kuzamindurira igipata nzemera ku bana badafunze kandi nishyuye menshi ntabwo nayarenza rero ubwo niba bitakurimo genda tuzayibonera undi kuyagwanda ntabwo ari kuzakora igipata urayama nawe tuza ntacyo nzakora si ukumva umuntu yaba ari mu nyungu akishyura amafaranga bakanamwiba kubera iki nakubwiye ati sindi kwinginga ku nzu yanjye nta nzara dufite sibyo nimba nawe ufite rwose ikomeza kumva aho tutari kumvikana pe nta kibazo ugendera Sandrine aya masaha ni bya bikubura akazi kabaye kenshi oya ntabwo wabimbwiye kuwa mutendo wari gukora iki umwana akuze imyenda nasize itarenze 10 niyo wahereye mu gitondo kugeza amasaha utarakubura umunsi ntabwo nakoresha umuntu azanye byose umwana yariye Sandrine dore nkuzaniye undi mukozi wa kabiri ugiye gushyirwaho umaze guhaga akazi mwirukanye nzano ndi ko nanakuze oya ntacyo wambwira gufura ntabwo usanzwe ufura byose ukabikora nakuze umaze kwigira nabi hano ifu hari abakozi mbona mufitanye agakungu umbwiye niba ushaka gutaha wishyura amafaranga yawe yamwishyuye niyizi urashaka gutaha umaze kubyibuha ibono n'ibuno kandi narakuzanye utabyibushye ndabibona kwigira nawe ibyo wamyuka ega nakizi amabuja n'ubundi kwazanye hanyuma akazi da
ibi bintu mbibone ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ibi bintu mbibone ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ntabwo bizongera. Sandrine ndagukunda ariko urambabaje. Niyo mpamvu mvuye kukuzanira undi mukozi. Kuko nabona kuvunika cyane. Basi mbabaye ntabwo bizongera. Okay, ntibizongere Sandrine. Wowe gisha umukozi ko akomeza hano gakuru. inama bizaba ari mu baya da ntabwo atazahashobora da Ubwo byakire nayo yakire. kabya nabyo bikakwiyakira abahirwe se kakazi we wabonaga kameze gute Urabona uko yakureba. Uzatashye. Hari hano ukumva ntanakitaye. Nuko nafite iyonge. nukuvuga ngo nanjye ni ibizambaho se mbere y'ibyo byakubayeho byose Iyo aracyagutereta ko yari yarabuze abandi. Sinzi impamvu ukuze. nanjye numvaga nta kibazo ariko nabyo da none se mbigenza uteka ibyo byabo kigali ko mbona ibi bitangiye kunkorera Ariko njye mbonye ahandi nzi. Nigendera se. oya ntabwo kugenda ibyo ngo aka kazi ndagakora tu Urabona uzaba warumenyesha. gusa narara hehe ndaye hanze Angana y'umuguzi ugakore nawe wumva ukuntu icyo nakurushije. nabyo kamufashe n'igikapu cyanjye nda wasanga abana cyo banakiri nabyo nabifite byose Ushobora nawe ugitwara. Hano wabonye. Ese witwa nde tutambaye izina ryawe? ahita Kinyata Kinyata wahishimiye? Kandi uri umukozi w'igihugu. Ndabona nawe. Birasaba ko umwigisha ibintu byose atazi byavuye mu cyaro. Ubwo birasaba nyine ko ibintu byose bimenya kugira ngo utazagabanuka wenyine. Umva Kinyata ukorera angahe? Ukorera angahe? mirongo ine Sandra uko muzi kubura. Kuko muzane ko utamu masaha. 40 kari menshi. ntabwo ari menshi kuko n'indaho nakoraga bari batangiye kuma 60 25 ntabwo bikorera. 25 Kigali ni makeya rwose Okay. nta kibazo ariko nzazana ndatimbo yamubwiye nanjye akazi Okay. Sandrine. Karame. Munyakira abantu baguterera ifazi amwerera amyenda. Na myenda yindi se ndatera yakanzu n'ishati. Ya myenda tuvuze warayiteye. Genda imwereka yateye. oya akazi kose nzagakora kabisa nimba ari ingurube zose nagakugambira wanjye gukora n'ubu byaro naragereraga inka zose nanga urimo uragenda ubibona iwana kabisa ugomba kubyitaho nukenera no kurya dore n'imwe zirahari nukuzanika ukanga twara kabisa akazi ndagasohoka kabisa ibiti urebye urabizi nyine sinkunda kuba mari gusa nzagenza rimwe na rimwe nta kibazo nzitaho kabisa kuzitaho ujya ukora nk'uwikorera wowe kabisa ngankura ubizi rwose wabigenjeje neza nanjye ntabwo ngwa nabi ubwo hariya niho nzaza ndara sha ni ukujya wirariramo hariya nyine nta kundi kabisa oya ntariwe nimba ari hariya nta kibazo ubundi ko nararaga mu binuza ibintu bikagenda neza wagenda uzana imyenda gusa wanjye n'umunini ino myenda yonyine mfite nta yindi ngira iyo niyo yonyine ufite n'agapira k'imbeho sha naho neza rwose n'imyenda nzayikuzanira buriya nta kibazo gusa imwe zazo nzitaho sawa sawa rero buriya reka ndebe ukuntu naba nyarutse
ubwo ngubwo ubikore fureshi. Nari boss wanjye. Ako nyine ari ikintu tutatwavuganyeho amafaranga. Amafaranga se wowe. Ese buriya hariya wabonaga ngahe? Nayo nabonaga nyine njye niberaga hariya. Nabi nzajya ngo bitatu cyane nakundi. Nka bitanu. Nka bitanu muri naho nari mfiteho kurara nabo mabonye. Bitanu se. Tuzareba ntabwo twananirana. Wakoze nari. Saka nze mbikoremo. Maze imba yose nayo. Ewa. Mfano uko mbonye aho kuzaza mba. Imvura yanyagira gasubiza. Nakiza. Kamse ko yabona ase ko mbona nta n'imigozi ufite imigozi wabuze ibyo wanikaho. Kuba igipangu cyose twameshe, reba imiryango irimo hariya yose, reba iyiri hano twameshe, niyo mpamvu twanitse aha kandi tugira ntabwo tumesera rimwe. Waba uza wanika ngarakanye ntari bagura yama ntari ngaho genda nta kibazo ndagahenze ubundi se kaba kaza kanshinga hejuru ubundi tuzashobokana wanika genda ahubwo reka njye gukoramo n'amasuku mu kanya karagashinze baratanga amafaranga